Turanezerewe muri uyu mwanya kuba Imana yongeye kuduhaye umwanya wo gukomeza kuganira ku ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera. Umwanya rero nkabangira ngo dukomeze dufashwe n'ijambo dusanga mu byahishuwe ibice bitanu kugeza ibice icyenda. Uyu munsi turareba amagambo akubiye muri ibi bice cy'igitabo cy'ibyahishuwe, ngira ngo umunsi weje nk'uko twabibonye, twabonye uburyo Yohana yahawe ubutumwa yashyiriye amatorero yo muri Aziya. Kandi ayo matorero yo muri Aziya, bimwe mu byo yabwirizwaga gukora ni uguharanira intambara yo kunesha, kurwana intambara nziza yo kunesha, hakabaho kugira ishyaka ryo kunesha mu byo bahuraga nabyo byose. Urugamba bahuraga narwo Imana yababwiraga kugira ngo baharanire gukiranuka, ariko ijambo rikavuga ngo unesha niwe uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Uyu munsi amagambo y'Imana aribanda cyane cyane ku gikorwa gikomeye Kristo yakoze ubwo yemeraga kuza gucungura umwana w'umuntu. Mu bice bitanu Bibiliya iratubwira ngo uburyo umwana w'intama ari we Yesu Kristo yemeye kwitanga cyangwa se gufata igitabo cyari gifatanyijwe ibimenyetso, ubwo mu ijuru hari habuze umuntu n'umwe wagifata. Byari ibimenyetso birimo, cyari igitabo kirimo ibintu bikomeye bigiye bitandukanye bizaba ku isi kugira ngo umwana w'umuntu abashe kugira gute gucungurwa. Bigaragara neza yuko uhereye mu gice cya gatanu hamaze kuboneka umuntu uzaza gucungura umwana w'umuntu. Ibice bikurikiraho cyaba igice cya gatandatu ni prosesi y'urugendo rwabayeho kugira ngo umwana w'umuntu acungurwe. Kuko byanze bikunze iki gitabo Bibiliya ivuga cyari gifatanyije ibimenyetso birindwi cyagombaga kubumborwa. Naje gusoma nsanga iki gitabo kugira ngo kibumburwe cyangwa se ibi bimenyetso bibashe kumenwa rwari urugendo. Rwari urugendo, ni nayo mpamvu kandi rurimo ibintu bikomeye, ni nayo mpamvu abamarayika aboroheje n'abakomeye bari batinye kubumbura iki gitabo. Gice cya gatandatu kitubwira ibimenyetso bya uburyo ibimenyetso bitandatu bya mbere byamenwe n'icyari kirimo, uko byari bihagaze n'uko byari byifashe. Bibiliya yatubwiye ngo ikimenyetso cya mbere kimaze kumenwa, igice cya gatandatu umurongo waho wa mbere kumanuka ngo mbona umwana w'intama amena kimwe muri byo bimenyetso birindwi bifatanyije cya gitabo, noneho agiye kumva yumva kimwe mu bizima bine kivuga kiti ngwino. Agiye kubona abona ifarashi y'umweru. Ikimenyetso cya kabiri kimenwe, naho hariho ifarashi itukura. Ibyo byose n'ikimenyetso cya gatatu biravuga ngo hariho ifarashi y'umukara. Ikimenyetso cya kane hariho ifarashi y'igitare. Ikimenyetso cya gatanu nacyo hari ibyari birimo. Ariko noneho iyo usomye neza usanga byose byari bifite icyo bisobanura, biganisha ku rugendo rwagombaga kubaho kugira ngo umwana w'umuntu agire gute acungurwe. Imana ishimwe cyane. Kurinda amenye ikimenyetso cya karindwi, nta wundi muntu wigeze abikora, Yesu Kristo niwe wenyine wabikoze. Hano muri Bibiliya mu byahishuweho Yesu bamwita umwana w'intama w'Imana.
Yesu yari afite amazina menshi, ariko hano bagenda bakoresha umwana w'intama, ni Yesu Kristo rero bavugaga. Ijambo nyamukuru rero riri ku mu gice cya gatanu, gice cya gatanu umurongo waho wa gatanu. Ijambo ryavuze ngo umwe muri ba bakuru arambwira ati, wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje, ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso birindwi bigifatanyije Imana ishimwe cyane. Biraza byunganira muri rya jambo twavuze ejo rigendanye no kunesha. Ni ikizamini Imana yari yashyize imbere y'abamarayika. Reka mvuge ngo na Yesu ubwe. Iyo teste yashyize imbere, nta wundi wigeze uboneka wo guhangara. Ariko ijambo riravuze ngo wirira dore intare yo mu muryango wa Yuda, igishyitsi cya Dawidi aranesheje Imana ishimwe cyane. Reka dukomeze duharanire kurwana intambara nziza yo kunesha. Kuko nyuma yo kunesha, Imana iduha imbaraga zo gutinyuka. Imana iduha imbaraga zo kugendana nayo. Imana iduha imbaraga zo gukora ibikomeye mu izina rya Yesu. Imana iduha imbaraga zo gukora ibitangaza nk'ibyo Yesu yakoze, tukaba turiho uyu munsi wa none tubona ubugingo. Nyuma yo kunesha, Imana igibana natwe yatugiriye icyizere. Imana ishimwe. Kugira ngo Imana ikugirire icyizere nuko wanyuze mu bikomeye ukabinesha, ukihangana, ukagera ku rwego rwo kunesha, Imana ikagutangira ubuhamya. Rero tukiri muri iri jambo, reka buri umwe wese akomeze yumve imbaraga, ubwitange no kwiyemeza Yesu yagize kubwe. Nawe ufate icyemezo uyu munsi uvuge uti, nanjye nesheje ibyandwanyaga, nesheje ibyaha, nesheje ikingiki cyari cyarangiza imbata, nesheje. Usaba Imana imbaraga zo kunesha icyakurwanyaga, icyakugendagaho, kugira ngo imbaraga z'Imana zikomeze kubana nawe. Ibyo rero nibyo nifuriza buri umwe wese, kugira ngo ufate icyemezo cyo kurwana no kunesha n'imbaraga zo kunesha ibyajyaga bikunesha byose. Nibyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Amen.